Reka twerekeze mu kandi gace, tugiye mu rwenya. Uyu nguyu rero akaba ari Twahirwa, akaba ari umwana twavuga ngo utangiye, afite imyaka 19. Yamenyekanye ku rubuga rwa TikTok, afite ukuntu nyine agira gutya akigana ibintu byagiye bivugwa atari we ubivuga, ariko amashusho ukagira ngo niwe uri gusubiramo ibyo abantu baba bumva. Uyu nguyu rero twaraganiriye, agaruka kuri urwo rwenya, byatangiye gute, ndetse uyu munsi ahagaze gute, n'inzozi afite ejo Ngira hazaza. ngo abenshi ubundi bamuzi nk'umwami wa TikTok. Cyane. Lavanere. Noneho hari amafoto yagiye anyicaye yambaye noneho nk'abadamu. Abantu bari bazi ko ngo ari umukobwa. Abantu benshi baba bazi ko ari agakobwa. Kandi ni umusore. Tangiriye muri segonderi mu wa mbere, igihembwe cya kabiri. Ubwo byari bibe ko byavamo, ariko kuko icyo gihe nakinaga, bambwiye ati we kuri TikTok nasangaho videwo y'umukecuru, nkavuga ati ngiye gukina ndi umukecuru, hanyuma mbese nse nk'uwihaye role, mbikore nka répétition, mbikora rimwe, kabiri, gatatu, kugeza aho byageze kuri videwo ya 46, aba ariyo abantu benshi bamenye cyane. Yego. Ni amavide 19. Ni Kangwanza yarimo ashaka kuvuga ngo COVID 19, avuga amavide 19. Agatekerezo nungutse bushoboka: ntuzaririmbe kwirinda malariya gusa, uzarimbamo ya ndwara yitwa amavide 19. Ariko ubwo waba bitekagwa, ntabwo ari amavide 19. Ko numva bavuga se? Reka da, ni korona virusi cyangwa COVID 19, niryo zina bayihaye, COVID 19. Nawe ntukansebye rwose, reka ntukansebye nawe. Iyo ugiye guhitamo videwo z'ibyo ukina, uhitamo videwo ugendeye ku ki? Njyewe nkora videwo ifite ubutumwa ariko isekeje. Ntabwo nkora videwo isekeje ifite ubutumwa. Icya mbere aba ari ubutumwa, icya kabiri bikaba bisekeje. Kandi iyo ifite ubutumwa, uba ufitemo urubyiruko, uba ufitemo abantu bakuze, ufitemo n'abana bato bose. Rero n'izo videwo nkora ni uko nzihitamo. Wenda urugero rw'ibyo wakora cyangwa se utakora, ni nk'izihe videwo, cyangwa se ni nk'abahe bantu, ubutumwa wasubiramo ubundi utasubiramo, kugira ngo twumve ikigenderaho? Biterwa n'amagambo arimo. Hari igihe haba harimo nk'amagambo atari meza, ku buryo bamwe bashobora kuvuga ngo ni meza nyine, abantu bakayashidikanyaho. Ya nyewe nyine haba harimo amagambo meza nyine yumvikana na buri umwe wese, ku buryo nta kintu byagira, nta impact mbi byagira kuri njye cyangwa ku bazireba. Ukora videwo ushyira kuri social media, ese audience yawe ni abantu bakoresha imbuga nkoranyambaga gusa, cyangwa se ntabwo ujya utekereza ko n'abatazikoresha hari uburyo nabo wajya ubakorera comedy nk'izo tubona cyangwa videwo nk'ayo tubona? Gahunda zawe cyangwa se abo utekereza ibikorwa byawe bigeneye, ni abakoresha imbuga nkoranyambaga gusa? Oya, kuko n'ubundi ndimo nkorana na Clapton, turimo tubigira binini, kuko n'ubundi nta mwana uvuka ngo ntakure. Rero na biriya byaravutse, abantu barabimenya, birimo bigenda bikura. Mu minsi iri imbere hari ikintu turi guteganya ku buryo bizaba byatangiye kujya ku ntoza kuri, yaba kuri stage no ku ma YouTube channel. Yego ndayifite, ariko hari ikintu turi guteganya kinini. Giterwa n'iki? Ntibakora ibyabo. Hari uwo ntunze se? Hari uwo ntunze? Igihe bafite ubushyuhe se wababwira ngo nibagumaho bakakwemera? Bariya bakobwa Abakobwa bafite ubushyuhe n'abasore bafite ubushyuhe. Uranseka iki, mwana wa Kasiyana? Yinseka, ejo bundi nzabona nawe utwite. Ave nosiya yimbwira ngo. Mu mavidewo yose umaze gukora, ni nk'iyo videwo y'umwihariko yagushimishije, ewa niyo uyibutse, cyangwa se uhora uvuga uti iyi ngiyi mu mavidewo menshi wakoze yankoreye umuti? Njyewe videwo zose ziranshimisha, ariko videwo ya mbere yanshimishije numva nanjye ndishimye ni iriya ya mbere yamenyekanye, kuko niho nahise ngira amahirwe yo kumenyana n'abantu benshi. Abantu niyo yatumye yanshimishije cyane, niyangejeje kure, iriya ya amavidewo 19, ikurikirwa n'iyindi abantu benshi bakunze ngo ya Trump, ukuntu coronavirus ngo bagiye bayihanahana n'Abashinwa, nuko. Ni perezida wa Amerika, niwe nde? Perezida wa Amerika ninde harya? Trump. Trump rero niho ngo yatekewe. Niho bayitekeye kwa Trump. Arayikanika, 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 ashyiramo jeke. Amaze kubona yuzuye, nimba yarabacitse, ibafashe mu Bushinwa, maze irabatigisa. Abashinwa nabo bakayikubita amaso bati he, aho iturutse turahazi. Barayikanika, barayikanika, nabo barayikanika, ibiragiye no mu Banyamerika ngo do ikubitayo. Noneho ibicika biracika, barapfa, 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 kugera naho Trump ajya kubaza Ubushinwa ati nimutubwira hagati mwanyoye, twebwe ibyacu byacikiye ku rucunshu. Nk'imyenda tujya tubona wambaye, ndavuga ku bitenge cyane cyane, iyo uri kwigana nk'ababyeyi cyangwa se abakecuru, bigenda biti? Urayishaka, uyifite, bigenda biti ubundi? Ubu nyine ni imyambaro y'akazi, bifite n'aho ibitse. Urayigura ukayibika? Irabitse nyine. Rwose urumva mba ngomba kugaragara kuri videwo bisa neza. Urumva rero ntabwo wayiterera aho ngaho. Ni imyenda y'akazi igomba kubahwa, iba iri ahantu heza. Wenda ku bajya babona ibyo ukora, inshuti zawe cyangwa se reka tuvuge mu rugo, nicyo bajya bakubwira? Cyangwa se iyo babibonye kuriya, abantu bakunze videwo zawe, ubutumwa burimo, nicyo bakubwira? Bajya baca umugani mu Kinyarwanda ngo nta muhanuzi wemerwa iwabo. Nyine babibona nk'ibisanzwe, ntabwo aba ari ibintu birenze. Ariko iyo babonye videwo igize umusaruro itanga, baravuga ati komereza. Ndagira ngo noneho umpe ishusho, ababyeyi bawe bakibona videwo yawe ya mbere, byagenze bite? Bakubwiye iki bakimenya ko, cyangwa se bakibona wirikodinga, cyangwa se bakibona n'akavidewo ka mbere? Ndagira ngo ugire ishusho y'uko byageze icyo gihe, bakubwiye iki? Mbere ho byarabagoye kugira kumva ngo none umwana yasohoye videwo itangiye kuzenguruka igihugu cyose. Urabizi, abamama bahita bati urumva ibintu, have, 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 ibi bintu bisubize, ntibizanige no hanze. Ariko ubu ngubu kuko babonye ko hari ikintu kizima bimaze kungezaho, baravuga ati komerezaho, bakama n'ubufasha, ko burya abantu bakoresha TikTok barabizi neza ko bikenera internet ihagije. Kandi ngewe iyo nkora, wenda nkora nka video nk'8 ku munsi, nzikorera icyarimwe. Ubwo rero ugasanga Mwebwe? Ngewe nakubwiye rwose, mwana wanjye, rwose wigumya kumbaza ibyo byose mumbwire, ntacyo nzi mu mutwe wanjye, mba nkwambuye. Kubera iki se? Byagenze bite? Ashwi, ntabwo no kwiga narigaga, ariko nta kintu nafataga mu mutwe. Oya, ntabwo bishoboka. Ubwo si icyo gihe mu ishuri byagendaga bite? Naricaraga nkiga, nkataha. Ugataha se Yawe, ntacyo. Oya, ntabwo Ntabwo naguhisha, mba nkwambuye. Oya, ni ukuri ntukanampishe burya, ariko Ntabwo nabahisha. Nyine mbwiza ukuri. Ubwo se wajyaga mu ishuri ugataha nta kintu na kimwe? Icyakora nagiraga nyakubahwa rya Patiri na Mwana na Roho Mutagatifu, amin. Amina. Ubwo ni icyo cyonyine wakuyeyo mu ishuri? Si ubwo iryo shuri ryabaga rimeze rite? Na Dawe uri mu ijuru, na Dawe uri mu ijuru, ndakuramutsa. Na Dawe uri mu Mariya. ijuru. Urayizi neza? Dawe uri mu Ujya ijuru, ndakuramutsa Mariya, mubyeyi wanjye. Narabyibagiwe, majije gusaza nyine, ndasubira nasubiye. Orana na.